Amahoro ya Kristo bana b'Imana, natwe nsine yankurije baramutsa, nimuze dusome ijambo ry'Imana, uyu munsi turasoma igitabo cya Ruta, ni agatabo kagufi cyane gafite shapitire enye gusa, kakaba kabanziriza rero ibitabo bya Samweli bibiri, kakavuga inkomoko ya Dawudi, ari nawe ibyo bitabo byibandaho cyane, Ruta akaba ari nyirakuruza wa Dawudi. Dutangire rero gusoma igitabo cya Ruta, turanagisoma nyine tukirangize cyose. Igitabo cya Ruta. Umuryango wa Elimeleki usuhukira i Mowabu. Kera igihugu kigitegekwa n'abacamanza, inzara yarateye, maze umugabo wari utuye i Betelehemu muri Yuda arasohoka, we n'umugore we n'abahungu be babiri, basuhukira mu gihugu cy'i Mowabu. Uwo mugabo yitwaga Elimeleki, umugore we akitwa Nawomi, naho abahungu be bakaba Mahiloni na Kiliyoni. Bari abanyefurati b'i Betelehemu mu gihugu cya Yuda. Nuko bajya mu gihugu cya Mowabu, maze barahatura. Elimeleki umugabo wa Nawomi aza gupfa, Nawomi asigara aho n'abahungu be bombi. Abo basore bashaka abagore b'Abamowabukazi. Umwe yitwaga Oripa, undi akitwa Ruta. Batura muri icyo gihugu imyaka igera ku 10. Nyuma Mahiloni na Kiliyoni nabo baza gupfa. Nuko uwo mugore asigara aho nta bana nta mugabo. Ruta yiyemeza kugumana na Nawomi. Nawomi arahaguruka n'abakazana be bombi bava mu gihugu cya Mowabu, kuko aho i Mowabu yari yarumvise bavuga ko Uhoraho Imana yari yaragobotse umuryango wayo ikawuha icyo kurya. Nuko rero ava aho yari atuye, ajyana n'abakazana be bombi, bashyira nzira basubira mu gihugu cya Yuda. Bakigenda, Nawomi abwira abakazana be ati, ngaho nimusubire iwanyu, buri wese asange nyina. Uhoraho arabagirira ubuntu, nk'uko namwe mwabungiriye, mukabugirira n'abo mwapfushije. Uhoraho azabahe kugira ituze mu rugo rwanyu hamwe n'uwo muzashakana. Nuko abasezeraho. Bo baraturika bararira, bati, oya rwose, turagukurikira tujyane mu muryango wawe. Ariko Nawomi arababwira ati, nimusubire iwanyu bana banjye, kuki mwakwirushya munkurikira? None se iyi nda yanjye yabasha kubabyarira abagabo? Ngaho nimwigendere musubire iwanyu bana banjye. Dore nanjye ndashaje, sinkiri uwo gushaka. Kandi rero niyo navuga nti iri joro ndarara mbonye umugabo, nzabyara abandi bahungu. Ese mwazategereza kugeza igihe bazakurira? Murumva se ibyo ari byo byababuza kujya kwishakira abagabo? Oya bana banjye, agahinda mfite si ako kuvugwa, karuta akanyu kure. Ukuboko k'Uhoraho kwarampagurukiye. Abakazana barushaho kurira. Hanyuma Oripa asezera kuri nyirabukwe, ariko Ruta we amwihambiraho. Nawomi aramubwira ati, dore mukeba wawe asubiye iwabo, asanze umuryango we n'Imana z'iwabo. Ngaho nawe kurikira mukeba wawe. Nuko Ruta aramusubiza ati, ukomeza kumpatira kugusiga ngo nisubirire iwacu, kuko aho uzajya nzajyaho, aho uzarara nkararaho. Igihugu cyawe kizaba icyanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Nihagira ikindi kidutandukanya usibye urupfu, Uhoraho azampane, ndetse akube kangahe. Nuko Nawomi abonye ko Ruta yiyemeje rwose ibyo kujyana nawe, ntiyagira ikindi yongeraho. Nuko barajyana bagera i Betelehemu. Batungutse i Betelehemu, umujyi wose urahurura uza kubareba. Abagore bati, mbega uyu ni Nawomi? Ariko we arababwira ati, mwinyita Nawomi umutoni, ahubwo noneho mujye munyita Mara maganya, kuko ushobora byose yampaye agahinda k'akamenamutima. Navuye ino mfite byinshi, none Uhoraho angaruye nta na busa. Kuki mwakomeza kunyita Nawomi, kandi Uhoraho yarivuguruje?
ushobora byose akaba yarangiza umunyabyago. Nguko uko Nawomi yagarutse, we n'umukazana we Ruta w'Umumowabukazi, bavuye mu gihugu cya Mowabu. Icyo gihe bagera i Betelehemu, hari ku mwero w'ingano za Bushoki. Ruta ajya guhumba ingano mu murima wa Bowozi. Ubwo rero Nawomi akaba yari afite mwene wabo w'umugabo we, wari umukungu ukomeye wo mu muryango wa Elimeleki, akitwa Bowozi. Ruta w'Umumowabukazi abwira Nawomi ati, ndagira ngo njye mu mirima guhumba ingano, inyuma y'umusaruzi uri bunkundire akanyemerera. Aramusubiza ati, ngaho genda mwana wanjye. Nuko aragenda ajya guhumba mu mirima inyuma y'abasaruzi. Iby'amahirwe ajya guhumba mu murima wa Bowozi mwene wabo wa Elimeleki. Hashize umwanya Bowozi aba arahageze avuye i Betelehemu. Aramutsa abasaruzi be ati, nimugire Uhoraho. Bati, Uhoraho aguhunde imigisha. Bowozi abaza umutware w'abasaruzi ati, ese uriya mugore ni uwande? Umutware w'abasaruzi aramusubiza ati, uriya mugore ni Umumowabukazi, ni wa wundi wazanye na Nawomi uvuye i Mowabu. Yanyinginze ngo nagira ngo nihumbire ingano, ngende ntoragure izatakaye hagati y'imiba, aho abasaruzi bavuye. Yaje aguma hano kuva mu gitondo, kandi kugeza na n'ubu ntiyigeze aruhuka. Nuko Bowozi abwira Ruta ati, urumva mwana wa, ntugire ahandi ujya guhumba. Rwose ntuve hano. Ukomeze ukurikire abakozi banjye, umurima basarura ntuwukureho amaso, ubagende inyuma. Nihanangirije bariya basore ngo ntihagire ugushotora. Sibyo se? Kandi nugira inyota ugende, hariya hari ibibindi abakozi banjye bavomeyemo, maze winywere. Nuko Ruta amupfukama imbere, maze yubama ku butaka, aramubwira ati, niki kiguteye kungirira neza utyo, ukanyitaho, kandi ndi umunyamahangakazi? Bowozi aramusubiza ati, bambwiye ibyawe, bantekerereza ukuntu wafashe neza nyokobukwe nyuma y'aho umugabo wawe apfiriye. Bambwira n'ukuntu wasize so na nyoko, ugasiga n'igihugu cyakubyaye, ukemera mu gihugu utari uzi na gato. Rwose Uhoraho azaguha ingororano y'ibyo wakoze byose. Uhoraho Imana ya Isiraheli azakwihera igihembo cyuzuye, kuko ari we wahungiyeho ngo aguhishe mu maboko ye. Nuko Ruta aramubwira ati, rero uranyiteho mubyeyi, ubwo wampumurije, ukambwira amagambo meza ngera ku mutima, jyewe umuja wawe, ndetse sinkwiye no kuba umuja wawe. Igihe cyo gufungura kigeze, Bowozi aramubwira ati, ngwino urye umugati, maze tuguhe n'uburisho. Nuko yicara iruhande rw'abasaruzi. Bowozi amuha umugati ukaranze, ararya arahaga, ndetse aranasigaza. Igihe ahagurutse asubiye guhumba, Bowozi ategeka abakozi be, ababwira ati, mumureke ahumbe no ku miba mwarunze, ntimumukoze isoni. Ndetse mujye mukora no ku miba, mute amahundo hasi, maze abone icyo ahumba, kandi ntihagire umubwira nabi. Nawomi ashima Ruta ko yagiye guhumba kwa Bowozi. Ruta arakomeza ahumba muri uwo murima kugeza ku mugoroba, maze amaze guhura ibyo yahumbye, yuzuza umufuka w'ingano. Arikorera arataha, asubira mu mujyi. Yereka nyirabukwe ibyo yahumbye byose, ndetse ahambura ibyasigaye ku ifunguro yahawe, abiha nyirabukwe. Nyirabukwe aramubaza ati, wahumbye mu murima wande mwana wa? Wiriwe mukwande. Imana ihe umugisha uwo mugiraneza. Ruta abwira nyirabukwe nyir'umurima yiriwe ahumbamo ati, niriwe mu murima w'umugabo witwa Bowozi. Nawomi abwira umukazana we ati, arakagira umugisha w'Uhoraho, utibagirwa kwigirira neza abazima n'abapfuye. Nuko Nawomi aramubwira ati, erega urya ni mwene wacu, ni umwe mu bagomba kugaruza ibyacu. Ruta Umumowabukazi ati, ahubwo yanambwiye ngo nzakomeze mpumbe inyuma y'abakozi be,
kugeza igihe bazarangiriza gusarura imirima ye yose. Nawomi abwira umukazana we ati nuko mwana wanjye, jya ukomeza ujya inyuma y'abakozi be, hato utazajya no mu kundi hakagira uhagucunaguriza. Bityo Ruta akomeza guhumba mu kwa Bowozi akurikiye abakozi, kugeza igihe isarura ry'ingano za bushoki rirangiriye n'isarura ry'ingano zisanzwe. Akomeza kubana na nyirabukwe. Ruta abona umugabo. Nawomi abwira umukazana we ati niko mwana wa, ese sijya ugomba kukurebera uburyo wabaho ngo ugubwe neza? None se uriya Bowozi shebuja wa bakozi mwiriranywe si mwene wacu? Dore kandi iri joro arajya kugosoza ingano ze ku mbuga aho bazihuriye. Umva rero nkubwire, wiyuhagire, wisige amavuta ahumura, wambare neza, maze umanuke ujye aho bagosorera. Ariko umenye ntumwiyereke atararangiza kurya no kunywa. Najya kuryama umenye aho aryamye, ugende worosore ku birenge bye maze uryame. Nawe arakwereka uko ugomba kubigenza. Ruta aramusubiza ati ibyo umbwiye byose ndabikora. Nuko aramanuka ajya aho bagosorera, abigenza uko nyirabukwe yamubwiye. Bowozi ararya, aranywa, amererwa neza, maze ajya kuryama hafi y'ikirundo cy'ingano. Ruta aromboka, amworosora ibirenge, araryama. Nuko mu gicuku Bowozi arashiguka, arebye imbere ye abona umugore uryamye ku birenge bye. Ati yewe uri nde? Undi ati erega ndi Ruta umuja wawe. Yungwamo ati ese wancyuye ko ari wowe ugomba kugaruza ibyo mu muryango? Bowozi ati urakagira umugisha w'Uhoraho mwana wanjye. Ubu rwose unyeretse ubupfura bwawe kurusha uko wabwerekanye mbere hose. Ngushimye rwose kutirutse ku basore, baba abakire cyangwa abakene. None rero mwana wanjye, ushyire umutima hamwe, icyo uzansaba cyose nzakigukorera. Abantu b'ino bose bazi ko uri umugore w'intwari. Cyakora nubwo ndi mu bagomba kugaruza iby'umuryango, hari undi wa bugufi ubifitiye uburenganzira kundusha. Iryamire, ejo nagutwara ni byiza azagutware. Ariko navuga ko adashaka kugucyura, jyewe nzagucyura. Ndahije Uhoraho Imana nzima, ngaho iryamire, uzagende hakeye. Nuko umugore arara aho ku birenge bye burinda bucya. Ariko abyuka mu ruturuturu, igihe umuntu aba ataramenya undi. Bowozi yaribwiraga ati hatagira umenya ko uyu mugore yaraye aha bagosorera. Aramubwira ati zana uwo mwitero wawe uwurambure neza. Undi arabutega, amusukiramo inshuro 20 z'ingano za bushoki, aramukorera. Nuko Ruta arataha asubira mu mujyi. Agitunguka, nyirabukwe ati byagenze bite mwana wa? Amutekerereza ibyo uwo mugabo yamugiriye byose. Ati yampaye n'uyu mutwaro w'ingano, arambwira ngo ntiwasubira kwa nyokobukwe ntacyo ujyanye. Nawomi aramubwira ati gumira aha mwana wanjye, kugeza igihe umenyeye amaherezo yabyo. Uriya mugabo ntaruhuka atabitunganije byose uyu munsi ndetse. Bowozi agaruza ibyo kwa Elimeleki. Bowozi ajya mu marembo y'umujyi, aho inama yajyaga iteranira, maze arahicara. Wa mugabo wagombaga kugaruza iby'umuryango, umwe Bowozi yavugaga, aba arahanyuze. Bowozi aramuhamagara ati yewe mugenzi, enda hano, ba wicaye aha. Undi araza aricara. Nuko Bowozi atora abagabo 10 mu bakuru b'umujyi. Arababwira ati nimube mwicaye aha. Baricara. Maze Bowozi abwira nyirukugaruza iby'umuryango ati ya sambu ya mwene wacu Elimeleki, dore Nawomi wagarutse aturutse mu gihugu cya Mowabu, arashaka kuyigurisha. Nasanze rero ngomba kubikumenyesha, nkakubwira nti yigure, aba bagabo n'abakuru b'umuryango bose bareba. None niba ushaka kuyigaruza, ngaho yigaruze. Kandi niba utabishaka,
ubimbwire mbimenye, kuko nta wundi ufite uburenganzira bwo kuyigaruza, nanjye nza nyuma yawe. Uwo mugabo ati ndashaka kuyigaruza. Bowozi ati umenye rero ko umunsi wagaruje iyi sambu Nawomi akayiguha, uzahita unacyura Ruta wa Mumowabukazi, umugore wa nyakwigendera, kugira ngo ubyarire uwo nyakwigendera uzamusigarira ku itongo. Nuko wa wundi wagombaga kugaruza iby'umuryango ati ubwo ari uko bimeze, sinshobora kuyigura kuko byamviramo gutakaza umugabane wanjye. Ngaho yigurire, nguhaye uburenganzira nari nyifiteho. Kera rero uko byagendaga muri Isiraheli, iyo abagabo babiri babaga bamaze kumvikana, haba mu byo kugaruza iby'umuryango cyangwa mu byo kugura no kugurisha, umwe yakuragamo urukweto rwe akaruhereza undi. Nuko muri Isiraheli bemeranyaga ikintu imbere y'abagabo. Ubwo rero wa wundi wagombaga kugaruza iby'umuryango abwira Bowozi ati ngaho igurire. Nuko akuramo urukweto. Bowozi abwira abakuru b'imiryango n'imbaga yose yari aho ati muzambere abagabo ko uyu munsi nguze na Nawomi ibyari bya Elimeleki byose, kimwe n'ibya Kiliyoni n'ibya Mahiloni. Ubu kandi mpise ncyura Ruta w'Umumowabukazi muka Mahiloni, kugira ngo mbyarire nyakwigendera umwana uzamusigarira ku itongo, kugira ngo kandi izina rye ritazibagirana mu bavandimwe be no mu marembo y'umugi. Uyu munsi muri abagabo bo kubihamya. Nuko rubanda rwose rwari aho mu nama, kimwe n'abakuru b'umuryango, baravuga bati turi abagabo. Uwo mugore ucyuye iwawe, Uhoraho azamugire nka Rasheli na Leya, bo inzu ya Isiraheli ishingiyeho. Ugende utunge, utunganirwe muri Efurata, maze izina ryawe ryamamare i Betelehemu. Abana Imana izaguha kubyarana n'uwo mugore, bazatuma urugo rwawe rukomera nk'urwa Pereshi mwene Yuda na Tamara. Bowozi acyura Ruta akamubyaraho Obedi. Bowozi acyura Ruta maze amugira umugore we. Uhoraho amuha gusama abyara umuhungu. Abagore babwira Nawomi bati Uhoraho nashimwe, utagutereranye ngo ubure uzakurengera, ahubwo akaguha umwuzukuru uzaba ikirangirire muri Isiraheli. Azatuma usubirana amagara wahoranye, maze akubere akabando ko mu zabukuru. Uyu mukazana wawe ugukunda niwe umukubyariye. Ubu se ntakurutiye abahungu 7? Nawomi aterura umwana, amwiyegamiza ku gituza, kuva ubwo aba ari we umwirerera. Abagore b'abaturanyi baza kumwita izina, bavuga bati Nawomi yabonye umuhungu. Nuko bamwita Obedi, niwe wabyaye Yese se wa Dawudi. Amasekuru ya Dawudi. Dore abakomoka kuri Pereshi n'uburyo bakurikirana. Pereshi yabyaye Hesironi, Hesironi abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahasoni, Nahasoni abyara Salimu, Salimu abyara Bowozi, Bowozi abyara Obedi, Obedi abyara Yese, maze Yese abyara Dawudi. Nimwakire ijambo ry'Imana.